yashoraga kurimba indirimbo nyinshi zitandukanye akazihimba akazishyira hariya abantu bakanazikunda gusa we yari yaranze ko bamushyira mu itangazamakuru cyangwa kuri radio yarinze apfa avuga ati nimuzatume nsigara mvuga kandi narapfuye yari yarabyanze yari yarabitubujije bakora kuri YouTube na hantu kanda ugakanda nakazogera kaba kariho kugira ngo uje ubona ako kanya agishyiraho uhita ubona notification ikubwira ko hari cyashyizeho wigeze ikora ntabwo nayikose ariko uramukurikirana mu rugo oya ndamukurikirana ndamukurikirana rwose njye ngerageza ku none se ntaho ngenda urona njya mpabantu rifite nko muri imodoka ntwaye nkumva n'abagenzi baragenda bamucuranga nabyo biranezeza nkagenda numva nibyo bamuvugaho ubundi se naba ndi mu nzu runaka nasuye nk'umuntu nkabona kuri ekara bashyiba bamushyizeho nkasanga ahantu hose arahari mu gihugu hose aho ngenda nsanga hari bamucuranga ariko benshi baba batari bamubonaho amaso ku maso igicamunsi cyiza kuri mwe mwese mukomeje gukurikira Bishya Byiza TV njye mwumva kuri mikorofone akaba ari Rukundo Jire uyu munsi tukaba turi kumwe n'umubyeyi akaba ari umuntu ukomeye cyane akaba ari n'umunyempano akaba ari n'umuvugabutumwa tukaba twari twifuje kuganira nawe twarabimusabye arabitwemerera umunsi wari uyu rero kugira ngo tuganire nawe twumve icyo adutangariza turatangira twibwira murakoze nge nitwa Chef Guy de Minane Silva Arias professor mukuri urabona ko ndi umusaza mfite rero umugore umwe n'abana batanu ibindi ni ibisanzwe nka misa ya mbere rero tukaba twaragusabye ko tuganira ukabitwemerera ibyo turabanza tukabigushimira abo bana batanu byaba byiza utubwiye introduction yabo ba nuko ukunda no kumbwira n'izo ndimi z'amahanga rero nkubwire wa mwana we ariko bo yivuze ngo introduction mba numva ushatse kunyara mu bindi ariko abana batanu umukuru afite imyaka 24 aharanubatse afite umugore n'umwana umwe ubundi umusaza ufite umwuzukuru bo hanyuma akurikirwa n'undi nawe ngira ngo umaze kumenyekana ahantu hatandukanye ufite ibikorwa bitandukanye witwa Nkeza Vera Sive ariko Arias Silvizo ni umuhanzi n'ubwo mbere byumvise yego urakoze cyane tutararengaho rero n'ubundi nagira ngo mbanze mbwira abakurikiye Bishya Byiza TV ko uyu nguyu niwe papa Silvizo bitari byoroshye kumubona kubera impamvu z'akazi ariko kubw'amahirwe tukaba twamubonye nkaba nagira ngo n'ubundi tumubaze ku bijyanye yaba we yaba Silvizo ubundi impano ya Silvizo yagaragaye ryari bon ubundi uriya mwana ageze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza nibwo nagiye kora mbonatangiye ibintu byo kuririmba ubundi se nkajya kumva nkumva barambwiye bati hari imikino yakinnye nkagenda nkabona banyeretse amashusho y'ahantu hatandukanye umwana nkomeje no kumubwira ibintu byinshi bijyanye n'imibereho y'uko azabara akakambwira ati igihe numva ibyanjye nzaririmba nzaba umuhanzi habitangira ngira ngo abitangiye nko mu mwaka hari wa 2007 gutyo 2007 cyangwa 2008 aho ngaho urumva ko rwari urugendo rutoroshye aba kuri Silvizo yaba no ku buzima bwe bwite ntago byari byoroshye ubundi Silvizo ni umwana wa kangahe Nkeza Vera Silvani Arias Silvizo ni umwana wa kabiri kuri iki bo hanyuma ugize ibyo ushaka kumumbaza wewe nabyo nakubwira nta kibazo yego nyine Silvizo ubundi agitangira kugaragaza impano wewe wabyiyumvishe mute ukiyotangira kubona atangiye gukuza impano nk'iriya kuko ntago ibyo akora bisanzwe bimenyerewe n'umwihariko we agitangira kubikora ukabibona wabyitwaye mute wumvishe umeze ute okay bwa mbere hari kitarantunguye yego kuko wenda nkanjye ubwanjye ndi umuhanzi uretse ko nje nahisemo kuririmba nk'indirimbo za gospel cyangwa se indirimbo zivuga ibyivuga butumwa bwiza yego naho ubundi impano yo guhanga
hari guhanga imivugo hari guhanga indirimbo hari gukina amakinamico hari ibintu bijyanye n'umuco ibintu bitandukanye ushobora kubinchaka ukabimbonaho kandi dufite inkomoko bifiteho bikomoka ko na data yari umuhanzi washoboraga kwivuga kamara nk'amasa nk'atatarimo yivuga ibyo bita iningwa sinzi ibyo niba mubizi by'iningwa ubundi se akaba ari n'umuntu washoboraga kuva yari afite inanga urayizimwe ya kivuvu bakoramo azishyira hariya abantu bakanazikunda gusa we yari yaranze ko bamushyira mu itangazamakuru cyangwa kuri radio yari inza apfa avuga ati ntimuzatume nsigara mvuga kandi narapfuye yari yarabyanze yari yarabitubujije ariko urumva ko impano yo kurimba no guhanga iyo yo ni impano dukomara kuri data utubya kuri papa wanjye umbyara ya urakoze cyane kutubwira ko nawe uri umuhanzi ukaba uza mu kiganiro kiza kwegera imbere uraza kuduha akapera cyangwa se uraza kudusogongeza kuri ubwo butumwa bwiza urumva ko nubundi impano ya Silvizo ari ukuvana kera bifite iyo bikomoka bya bintu yego bo nkaba nagira ngo nawe nkubaze kuri kariyeri yawe ubundi wowe watangiye kuririmba ryari ukibitangira imvune wahuye nazo ukavuga ati ewana iki kintu sinzakibagirwa nyitangira umuziki wanjye kariyeri yanjye okay yewe ubundi natangiye kurimba ndi umwana ndimba mu dukora ari twabana yego ariko maze kuba mukuru ngerageza kujya mu makorari ko genda mu divantiste umunsi wa karindwi njya muri korari nini ndaririmba tukajya duhimba indirimbo duteranyije n'abandi burya barimo abahimbyi benshi muri korari yego hanyuma y'ibyo rero nibwo naje kona umwanya ni muto kandi hari byinshi nshaka kugaragaza mpitamo kubigenza gutya mpitamo kuba umuhanzi ku giti cyanjye naho kumbwira ngo ingorane nahuyemo nazo ni nk'iza abanyamuziki bose burya ingorane ziba ari zimwe ariko icyo nshimira Imana ni uko mu ndirimbo natangiye mpanga mpere kuyo nahereyeho zanjye bwite na zahise zikundwa nabigerageje ngira ngo namfashe abantu nohereze message zivuga butumwa ku bandi bantu ariko mbona birakunzwe abantu batangira kumbaza bati indirimbo za umuntu yazibona gute nibwo nahise noneho ntangira no kubigira umwuga ubu mfite volume iriho indirimbo 10 iri hanze hari n'indi nandi mu gukora muri iyi minsi ya audio urakoze cyane muri izo ndirimbo muri iyo volume wamuritse y'indirimbo 10 ni indirimbo ya kangahe wakoze ukavuga ati indirimbo umunyarwanda wese iri bugere mu matwi nzi ko hari ikindi iri bumusige mu mutima nzi ko hari ikindi iri bumubwire ariko akaba ari nayo yakuvunye cyane ni yakangahe bo indirimbo ya gatanu yego ari nayo nitiri ya rubumu yitwa va kuruteje arubumu yitwa va kuruteje nawe indirimbo yo yitwa uruteje iyo ndirimbo yo yarangoye iramvuna ariko ifite message nziza cyane muyani magambo ni uburyo bwo kugaragaza uburyo satani yari yaraziritse abantu ku migozi minini ikomeye hanyuma imigozi baza kwica ibyaha bikomeye cyangwa imigozi n'iminyururu ikomeye hanyuma ibyaha imigozi barayica babivamo ariko barangaye gato gusa satani abazirika kuruteja abazirikira bananirwa kurwikura akaba ari rwo ruzabarimbura yego sinzi niba ushaka no gusobanukirwa none wena n'ibijyanye n'urwo ruteja nabyo ni ibindi urwo ruteja narwo ndaza kuri kubazaho nyuma iyo ndirimbo akaba ari nayo uza kuduhamo akapera cyangwa se umusogongero ku bantu batayumvishe abakunzi ba Bishya Byiza TV ndabizi ko nabo bashobora kuza kuyikunda kuko ni nziza cyane nge narayumvishe nuko nagira ngo abakunzi bacu bayumve ni ukuvuga ngo muri kariyeri yawe ubundi umunsi wa mbere ujya muri studio wabitekereje ute uravuga ati mfashe umwanzuro ngiye muri studio ninde wagufashije se wari ufite abaterankunga byari bimeze bite tunyuriremo okay yego abaterankunga wenda bifatika ntabwo nari mfite yego ariko nta muntu ubaho wenyine hari umwana w'umukobwa bita Minyone Ngirumpatse aririmba muri korari ubugingo bushya yisamo duha ku rusengero rw'abadivantiste umunsi wa karindwi niwe wamfashije kuza gukosora ibitaragendaga neza n'ijwi aramfasha kuko ni umuntu ubimenyereye amba hafi ku buryo njye no muri studio nawe twarajyanye mfasha no kurimba ntabwo nari kuririmba njyenyine aramfasha ndetse n'uwo bita Jean de Dieu nawe ni umuhanzi n'uwo bita
Noah nawe aririmba muri korari abwiriza butumwa ku muhima abo bambaye hafi ni bo bantu bambaye hafi kugira ngo iyo uwo muzingo w'indirimbo zanjye ubashe gusohoka naho imbaraga zo ninjye wikozeho nakoze ibishoboka byose koko murimo w'Imana nko hagaciro murumva yari inzira itoroshye na gatoya kubera ko urumva yatangiye n'umuziki watangiye umuziki muhe mwaka pa kubugira ngo ndanabyibuka neza ntago mbyibuka ariko iyo audio yo imaze imyaka ine hanze urumva ko yari inzira itoroshye n'ubundi muziki wari ukiri kuzamuka nkuko n'ubundi uri kukomeza uzama ibindi bishya muri iki gihe tugezemo bo ubaye umuhanzi mwana wawe nawe muri 2007 ababaye umuhanzi ese niwe wagutanze cyane wowe wamutanze ninde wabanjirije okay bo nge kuririmba nkasohora indirimbo nabikoze gyewe ntazi ko nawe wabirimo ariko icyantangaje cyane gikomeye nuko aho wenda mbwire n'abatwumva ubwo nagiye kubona mbona indirimbo ye intanze hanze ari amashusho kandi ari igihe wabitangiye nawe ariko iyo y'amashusho ihita ijya hanze n'ubu ngira ngo uzi indirimbo ze nyinshi zitandukanye hari zirimo impanuro hari zirimo ab'urubyiruko rw'ubu ariko gyewe ni ukuvuga ngo wize zose ziri ku mashusho ariko njye nta n'imwe y'amashusho ndabona ya ni ukuvuga ngo none se urebye style umwana wawe aririmbamo ntago wigeze wifuza ko urumva uri umukozi w'Imana ntago wigeze wifuza ko umwana wawe yaririmba gospel cyangwa wabonye iriya kariyeri n'ubundi uravuga ati ntacyo reka mureke niba ariyo mahitamo okay icyo ngicyo umwana agitangira kuririmba ntacyo nabiguhishira ntabwo njye nigeze nishimira ko aririmba indirimbo zitari iz'Imana ariko umwana nkomeza no kubimubuza mvuga ngo ino dufatanye mu rusengero ngo ino ntiyabikunda kuko buri muntu wese agira ibintu bye nshaka no kubirwanya ariko ngeze navuga ngo reka ne kurwanya impano y'umwana ndebe nabonaga ntazi n'ahantu bizamugeza ariko maze kubona ko ari cyo bimumariye nabundi nifuzaga ko twakabaye dukorana mu itorero mu byivuga butumwa ariko ntiyabisema ariko na mu gihe gikwiriye uko turusha kumwerera imbuto ashobora no kubikunda kuko impano yarayifite ubundi kubaye umuhanzi inzira yari itoroshye umuhungu wawe nawe abagize gutya abaye umuhanzi agutanze gusohora kiripe biramenyekanye ntekereza ko ubu amaze kugera ku rwego rushimishije kuko nabonye hari n'indirimbo afite imaze kurebwa na miliyoni n'ibihumbi urumva ko amaze kugera ku rwego rwo kwishimirwa ni iki cyahindutse yaba muri famiye yaba muri karitsiye mbega niki cyahindutse urumva mufite abastari babiri mu rugo niko navuga niki cyahindutse ubundi urebye muri rusange muri famiye yanyu buriya rero umurimo mwiza wo kuririmba ubundi nta muririmbyi ujya uba umunyamujinya buriya kuririmba ni bimwe mu bintu binezeza umutima n'ubwenge kandi bigatuma umuntu yiyumva afite ubudahangarwa muri we akumva afite n'ubuzima bwiza ikindi buriya kuririmba habamo na siporo ubwo rero kuba jye narabaye umuririmbyi umwana wanjye akaba umuririmbyi nakubwiye ko na data twajya iyo bamaraga kwinywera inzoga y'ubuki we yanywaga inzoga yaranezerwa agafata inanga tukabyina ukorana ibintu bikuru umunezero kimwe cyo bikuru umunezero mu rugo icya kabiri byunga ubumwe bw'umuryango icya gatatu noneho kinadushimishije nk'umwana arigihe twajya dupfubirana ku bintu ukabona ararakaye akabona ko amubwira nabi ariko kugeza ubu ngubu iyo mubwiye ikintu aracyumva dushyize hamwe ukabona ko hari n'undi munezero mu rugo hari n'igihe agira gutya agafata nk'indirimbo ze akazishyiramo natwe abo mu rugo twese akaba ari we dukurikirana cyangwa se akaba igihe abitekereje wenda ize akaba azikwemo kuko buriya mu mashini n'izanjye bazifitemo agashyiramo ugasanga turimo turabyumva ukabona mu rugo abantu barishimye ndetse n'abaturanyi bati urugo rufite umugisha papa ni umuhanzi umwana ni umuhanzi nuko ugasanga nabyo biranejeje byubatse ubumwe bw'umuryango ese ubundi ubu wakoze subscribe kuri channel ya Silvizo nta ushatse kuvuga ibi byo gukorana mu ndirimbo subscribe ndavuga ngo ushatse wakoze subscribe ku buryo indirimbo igisohoka uhita ubona notification subscribe ni uburyo nyine kuri YouTube ni ahantu kanda ugakanda n'akazogera kaba kariho kugira ngo ujye ubona ako kanya agishyiraho uhita ubona notification ikubwira ko hari icyo ashyizeho wigeze ubikora ntabwo nayikose ariko uramukurikirana mu rugo oya ndamukurikirana rwose njya ngerageza ku none se ntaho ngenda urabona njya mpabantu urifite nko muri iyi modoka ntwaye nkumva n'abagenzi baragenda bamucuranga nabyo biranezeza
nkagenda numva nibyo bamuvugaho ubundi se naba ndi mu nzu runaka nasuye nk'umuntu nkahora kuri ekara bashyi babamushyizeho nkasanga hano hose arahari mu gihugu hose aho ngenda nsanga hari bamucuranga ariko benshi baba batari bamubona amaso ku maso ariko nuko nguko mukurikirana nkagerageza kumva n'ubutumwa abayohereza mu ndirimbo gusa nasanze afite ibindi bintu by'ubuhanga nanjye ntigeze harimo ubuhanga bundi afite kuko nkakuri afata indirimbo y'umuntu undi yaririmbye gutya mu njyana mu buryo runaka numva ngo abyita ngo nukubirya kava sinzi ibyo bya kava ntago njye mbimenyereye ari ngo ariko ugasanga noneho yafasha andi magambo n'igitekerezo ubutumwa runaka message runaka ukabona yayihaye abantu nkumva yabihuje neza neza n'injyana z'abandi nkabona nabyo njye ntago birambizi ntago nabikoze ariko we ni umuhanga kuri ibyo ase nkaburiya agize gutya akavuga ati papa ndashaka ko dukora n'indirimbo wabyemera nshobora kubyemera ariko byaterwa na message yabifite yego kuko hari ibyo yemera cyane wenda nge tutemeranywa yego hari ibyo yambwira ngo turirimbane simukundiriro no kungana gutya nago napfa kuririmba nk'umusore ariko nta nubwo nanareka gutanga message kuko ndi gukorana n'abasore kubura no mu murimo nkora mu itorero numwe mu bayobozi bakuru b'urubyiruko nkunda n'urubyiruko cyane namufasha ibintu bigasanga bigenze neza impano ni nyinshi rero abana bakuza ni iyihe mpano umwana wa yagaragaza ntuyishyigikire bo bwa mbere ndumuvuga butumwa bwiza ikintu cyose cyaba kibangamiye umuco wa bibiliya cyangwa ijambo ry'imana ni ukuvuga ngo ubwo kiba kirimo gishyigikira satani ubwo rero kiba yari gishyigikira satani ntago nakemera kuba intumwa ya satani ariko ikindi cyose yaririmba cyaba ari kijyanye buriya mu buhanzi habamo no gusetsa nabyo no gukina byose bigarura ubuyanja ni ukuvuga ngo namushyigikira haba ari iby'umukino haba ari iby'umuco niyo byaba ari iby'umuco nkamushyigikira rwose bipfa kuba atari ibintu bibangamiranye n'ivuga butumwa bwiza urakoze cyane icyo upfa kuba ari uko ageze ubutumwa bwiza ku banyarwanda naho ubundi wamushyigikira bo nagira ngo nkubaze muri iyi minsi hari indirimbo ziri gusohoka nyinshi hari izo uri kumva hari n'izo utari kumva ariko ntizivugweho rumwe abantu mbega sosiyete ntizakire kimwe bamwe bati ni ibishegu abandi bati ntacyo bitwaye n'ubundi abanyamerika barabiririmba abandi mbega komenti zitandukanye wowe izo ndirimbo z'ibishegu urazivugaho iki icyo nzivugaho kuko ni nacyo tunabereho nk'abantu bakuze tubereho kurebera urubyiruko nakubwiye ko ndi umuyobozi mukuru w'urubyiruko rw'itorero ntabwo ari byiza kuko hari igihe umwana wenda ashobora kujya mu bintu akaririmba ibintu we yirebera ku nyungu nk'inyungu wenda z'amafaranga cyangwa se z'uburyo abantu bazamukurikirana ariko nta nubwo akwiye no gutandukira n'ibiranga umuco nyarwanda ubwo niba we arebye hafi abasaza burya nkatwe ubundi batugereranya n'inzu y'ibitabo yego n'inzu y'ibitabo ariko naho by'umwihariko buri ufashe iyi modoka iyi modoka ubu ngubu umusaza tumugereranya n'iriya feri iri hariya ariko umusore tukamugereranya na moteri irimo hariya umusore aba afite imbaraga kandi agakora ariko ugomba kuba hafi ye kugira ngo ufate feri urumva icyo nshatse kuvuga ziriya ndirimbo rero harimo indirimbo nyine nk'uko mwabyise wa mugani ngo ni n'ibishegu ahubwo njye mbyita n'ibitakaragasa ntabwo ari byiza biri ibintu biroga imitima y'urubyiruko birakwiriye ko baririmba bakabwirwa iby'umuco bakabwirwa iby'inkuru nziza bakabwirwa ibyo kubana n'abandi bya ndi mwita mu ndimi zanyu ngo ni seance zemene buriya biba ari hari seance zemene hari education siko mu bivuga urumva ko nanjye akongereza ngiye kujya nkamenya gahoro gahoro ibyo birafasha ndetse byagura n'ubwenge bw'umwana ndetse by'umwihariko hakaba hari mesaje ihabwa abantu ariko ifite ikizabamarira baba bariho n'abazabakurikira ibyo rero hagati aho ngaho njye numva iziriya ndirimbo z'amagambo mabi ari ukwangiza n'igihugu ubwacyo gusa abo mbasha kugira inama mbabwira kubireka kandi nabonye hari abo wenda ntashaka kuvuga amazina yabo kugira ngo umutekano wabo urusheho kurindwa ariko hari abo nabwiye mbona batangiye kubivamo ku buryo bahimbye n'indirimbo zikosora bya bindi ibyo byabishegu nicyo tuba dukeneye abasaza rwose wanamugane nk'uko bivuze ni feri bo
indirimbo ya Silvizo wigeze wumva ukavuga ati iyi ndirimbo nange ubwanjye ndayikunze ni iyi bo aje ndirimbo nziza nubwo rena kuko ni nyinshi kugira ngo nzibuke biranangora ariko nizimba ku mutima nakubwira nkira ndirimbo yakuye kuri Kararisa Karasira indirimbo umva irimo ubutumwa bwiza kandi ifite ninjyana nziza ndetse inateguye no mu mashusho ubona kwiteguye neza ubundi nanone nkakunda indirimbo yaririmbye mu ndirimbo avuga ngo mbabarira ndekura nayo massage ntayo nzi massage ntayo nzi urakoze cyane kunyibutsa buriya yaririmba hariya ahita ku bantu bayumva ahita atanga message ko urugiruko rudakwiye gushuko n'abagore bita bashugamami kandi ko badakwiye kurangamira ibintu ngo bageze nubwo bagwa mu cyaha kuko bakurikiranye ibintu ubona ko hari aho yanga phone ati ntabwo nshaka phone ati kuko arankobagura sibyo iriya ndirimbo nayo numva ari nziza iranshimisha gusa nindigeze gukora yanejeje cyane nuko wenda yatakunze kwishyira hanze kubera impamvu ye yavugaga ngo iyo nyoboka imyuga iyo nyoboka imyuga iyo ndirimbo yaranejeje cyane ku buryo nzajya nayishyira no mu iradiyo njye nyicuranga nanjye narayumvishe iyo ndirimbo message waha abanyarwanda muri aka kanya yaba ku kijyanye n'ubuhanzi yaba ku kijyanye n'ubugeni mbega message waha abanyarwanda bose muri rusange ni iyi urakoze ni muri rusange ariko ndahera ku rubyiruko yego urubyiruko bwa mbere rukwiye gukura amaboko mu mufuka rugakora kuko buriya ubwiza bw'abasore n'imbaraga zabo niko mu migani handitse ngo ubwiza bw'abasore n'imbaraga zabo ariko ishema ry'abasaza n'uruyenzi rw'imvi buriya rero umusore gukora kwe ni ingenzi cyane kuko buriya abaye akora kandi agakora ibitanyuranyije n'amategeko y'Imana cyangwa n'aya Leta bituma yiteza imbere ubwe agateza umuryango w'imbere ndetse agateza idini rye imbere agateza n'igihugu imbere muri rusange ubwa mbere nibakura amaboko mufuka bakore akazi batite ngo kanakarande cyangwa ngo kakarasuzuguritse kuko niyo nkingi y'iterambere icyo nicyo bwa mbere naho urubyiruko icya kabiri urubyiruko rukwiye kuba maso ntirwirinde umurire mu mirimo mu ngeso mbi z'ubusambanyi cyangwa kubushyigikira hari igihe udasambana ariko ukabashyigikiye abasambana burya nabo buri umufatanyacyaha ubwo ibyo nabyo ni ubutumwa mpaye urubyiruko nyamuneka muvane amaboko mu mufuka mukore kandi rubyiruko nkunda jye nkunda urubyiruko cyane mwumve ko ibibazo bibareba ari mwebwe ubwanyu nimwe mugomba kwikemurira ibibazo wenda gato kuri icyo tujya no gusoza numvise usa n'ushaka gusoza buriya hari ubushakashatsi bwerekanaga ko 33% y'abatuye mu gihugu cy'u Rwanda ni abasore ni abana batoya ubwo ni uguhera ku mwana wavutse kugeza ku myaka 18 hanyuma abo bana babaye barerezwe neza ubundi baba barimo babwira ngo mpereza mpa ishuri mpa ikaramu mpa igitabo mpa umwambaro mpa amavuta ewe mpa amazi nkarabe abo rero ni abo kurerwa aba ni 33% ubushakashatsi bwerekanye ko ari abasaza n'abakecuru badafite imbaraga zo gukora nyamara abo iyi ni ukora ku isahani ukarya nabo bararya kandi ushaka kwisiga nabo barisiga ubwo rero nabo bakeneye kubaho babayeho neza abasore ya 40% isigaye iyi 40% isigaye nizo za mbaraga z'igihugu kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere cyangwa tubeho neza ni uko bakora batikoresheje guhera kuri ya myaka 20 kugeza ku myaka 40 bakwiye kuba bakora cyane dukwiye no gukora noneho kugira ngo babana babashe kubaho n'ababasaza babashe kubona ibibatunga ubure kibabaje gite n'agahinda ngira ngo nkangure n'urubyiruko rucyumve nuko abo basore bakabaye bakora kuri iyo myaka barimo kubyuka bafashe mu mufuka ngo papa na mama barangaburi urumva baba berekeraye bakwiye gukora rwose bakwiye gukunda umurimo murakoze urakoze cyane nizere ko bakunzi ba Bishya Byiza TV murumva ko ikiganiro n'uburyohe niko navuga rero nta usezera hazagaruka nkaba nagira ngo mbere y'uko dusoza usezere abakunzi ba Bishya Byiza TV ariko ubaha kapera kuri ya ndirimbo bita uruteja bo
Nshobora gukoresha telefone nkaririmba nanacuranze cyangwa ndirimbe bisanzwe. Oya ririmba bisanzwe kugira ngo bumve umwimerere w'ijwi ryawe. Urakoze cyane. Nanjye ndaje nje guhanura vuga ko umwanzi yaziritse abantu yababohesheje ingwe y'akaga basenze Imana irababohora bakebutse inyuma bararangara Satana bagobeka kuruteja bahanacitse iminyururi ikomeye none reba bari kuruteja cyasaba Imana uci kuruteja ureko mwanzi uve kuruteja arimo ararwana amasubira nyuma ukomeza usenga uve kuruteja ubwenge mvaju n'umutima nama bigufashe none ucurwo ruteja nibuzi kumva ndetse no gushishozo tega amatwi wumve iby'urwo ruteja ivangura abantu ryawe ibi byamoko niba utabizi ngurwo ruteja ibyo gusesengura amakosa y'abandi utamenya yawe ngurwo ruteja icyo cyubahiro cyawe gisenya abasenga niba utabizi ngurwo ruteja cyasaba Imana uci kuruteja ureko mwanzi uve kuruteja arimo ararwana amasubira nyuma ukomeza usenga uve kuruteja ubwenge mvaju n'umutima nama bigufashe none ucurwo ruteja. Wow, nari ntangiye gufashwa nanjye rwose ndumva indirimbo zawe ziryoheye amatwi. Turasoje rero ikiganiro cyacu. Ntago navuga ngo turasoje ahubwo tubaye twanze. Ni turasubitse buri. Turasubitse. Ubutaha rero tuza nibidukundira tuzamuhuza n'umuhungu we noneho tuganire bari kumwe kuko urumva ko baramutse baturirimbiye nk'iyo ndirimbo ari amajwi yombi yahuye. Hacu wambaye ndabarahiye.